Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuhuje mwese bari mu rusengero hanyuma nsuhuje n'abazumva kandi bakitegereza ijambo ry'Imana tugiye kumva nonaha kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tubona mu gice cya munani cy'u Rwanda kopagandikiye Abaroma umurongo wa 22 kugeza 23 ariko reka tubone dusenga Imana Mwami Yesu tugushimiye kuduhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe tuguhaye ikaze ngwino twigishe ngwino tuganirize buri wese uri kumva ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma kuri Kwizera Yesu TV bose ndabasabiye kugira ngo ubahe imigisha kandi uyu mwanya wose bumve ijambo ryawe n'igihe bazabyumva cyose uzaba umwanya w'ibyishimo uzaba umwanya w'umunezero uzaba umwanya w'imigisha kuri buri wese uzaba abyumva Mwami wacu Yesu uri Imana yacu turagukeneye ngwino twigishe ngwino tuganirize mu izina rya Yesu niho byambaje amen tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana amaze kubabwira mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma tugiye kumva icyo havuga mu izina rya Yesu n'Abaroma igice cya 8 umurongo wa 22 niho tutangiriye haravuga ngo tuzi yuko ibyaremwe byose binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu ariko si byo bisa ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana ariko gucungurwa kw'imibiri yacu Yesu ashimwe aya magambo ni amagambo Pawulo yanditse ayobowe n'umwuka w'Imana kandi yabwira abakristo cyangwa se abayoboke ba Kristo b'i Roma yavuze yuko ibyaremwe byose binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu nk'uko muzi amateka ya kiremwa muntu cyangwa se ku bintu byagenze muzi neza ko Adamu na Eva bamaze gukora icyaha bizaniye umuvumo ariko si wowe wonyine ahubwo bazaniye n'ibyaremwe byose umuvumo haze habaho ikibazo ku byaremwe byose buriya byose byahuye n'ikibazo ibitovu mugeze ko bigira amahwa ibintu byose byagiye bigirwaho n'ikibazo kivutse kubera icyaha cya Adamu na Eva ikibazo kigera ku bantu bose no ku byaremwe byose Pawulo amaze kwitegereza no guhishurirwa uko ibintu bimeze yahishurira ijambo avuga yuko ibyaremwe byose biri kuniha iminiho ibyaremwe byose biri gutaka ibyaremwe byose bifite ikibazo avuga yuko hatavuyemo na kimwe ibyaremwe byose kugeza uyu munsi kugeza igihe impande zavugira bizaba bifite ikibazo gikomeye biri kuniha ntabwo ushobora kuniha niho gutaka ntabwo ushobora kuniha gutaka udafite ikibazo buriya ni uko
nk'ibiti bitavuga igiti kirabuze kivuze wa kuvaga henda igiti gifite uko kangana buriya amabuye aramutavuze wa kuvaga henda kamabuye uko kangana ibyaremwe byose buriya inyamaswa uri kwa kw'inyamaswa ubutakiye buramutse wabashije kuvuga ku buryo ubyumva wakumva gahinda inyamaswa zifite kwera ibihe bibi inyamaswa ziri mu gucamo muri iki gihe uyu munsi amafi aramutse atatse ukabyumva wakumva gahinda amafi afite hariya murare y'amazi mu nyanja ibyaremwe byose biri kuniha ibyaremwe byose bifite ikibazo hano kuri iyi si ibyaremwe byose bifite ikibazo gikomeye kubera yuko isi yazaniwe umuvumo na Adamu na Eva kuva cyagiye bakora icyaha bo ubwabo Imana yahise ibwira Adamu ati uzajya ubona icyo urya ari uko wiyushye icyuya Imana ibwira Eva ati wowe uzabyara ari uko uzabyara ubabara igihe cyose urumva ko hatangiye umubabaro ku bintu byose no ku bantu bose icyo gihe hakiriho abantu babiri ngo na Adamu na Eva hatangiye umubabaro n'agahinda n'ibibazo ku byaremwe byose kuva icyaha cya Adamu na Eva cyakorwa kugeza uyu munsi kugeza uyu munsi isi iri gutaka ibintu byose biri gutaka isi ubwayo isi ubwayo iri gutaka ibintu byose biri gutaka ibyo ubonesha amaso yawe byose biri gutaka burya bifite ikibazo ahantu hose hari ikibazo mu byaremwe n'umuntu afite ikibazo ibintu byose byaremwe byose n'abantu barimo dufite ikibazo gikomeye gusa habayeho umunsi inkuru nziza habayeho umunsi Yesu yacunguye abantu apfuye urupfu nk'uko muzi yarupfuye bamubambye yatanze amahirwe ku bantu bose ngo uzamwemera akamwizera nk'umwami n'umukiza azaba acunguwe hazaba hacunguwe ubugingo bwe noneho ikibazo ku muntu gikemuka igice uwizeye umwami Yesu nk'umwami n'umukiza akeneye ibyaha bye byose nyine umuntu akiza Yesu muri ubwo buryo mvuze akakira Yesu mu bugingo bwe uwo muntu aba acunguwe ababonye agakiza k'ubugingo bwe ariko abasigaye noneho gucungurwa k'umubiri we niyo mpamvu ubona turwara niyo mpamvu ubona tuba dufite ibibazo imibiri yacu ifite ibibazo kuko hacunguwe ubugingo ku bemeye Yesu ariko imibiri yacu ntabwo yacunguwe kugeza uyu munsi nayo itegereje gucungurwa kuzuye igihe impanda izabivuze kuko ngo impanda niyivuga ngo Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuzahita dutakaza uyu mubiri nyine ufite ikibazo dufata umubiri wo kuzuka dufata umubiri w'iteka ryose niho tuzaducunguwe byuzuye ni ukuvuga ngo ducunguwe kugeza uyu munsi ducunguwe igice ducunguwe mu buryo bw'ubugingo ariko mu buryo bw'umubiri turacyafite ikibazo turarwara turakanapfa ni ibibazo bikomeye dufite n'ubundi ariko ubugingo bwo ku bamaze kwizera Yesu Kristo ku bamaze kumwizera nk'umwami n'umukiza ubugingo bwaracunguwe bityo turabishimira Imana ariko dutegereje gucungurwa kw'imibiri yacu aho dusomye hari kwerekana ko uretse n'umuntu ubwe n'ibyaremwe nabyo ngo bitegereje gucungurwa ni ukuvuga ngo nabyo biri kuniha iyi si yahuye n'akaga kuva kera cyaha cya Adamu na Eva cyakorwa isi yahuye n'akaga ibyaremwe byose biri gutaka biri kuniha reka niyo amasomo yamwongere mu byumve ngo tuzi yuko ibyaremwe byose binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu ngo ariko si byo bisa ngo ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza gucungurwa
dutegereza guhindurwa abana b'Imana ariko gucungurwa kw'imibiri yacu. Murumva ko turacyafite gutegereza gucungurwa kw'imibiri yacu. Hacunguwe ubugingo ariko imibiri ntabwo kugeza uyu munsi ntabwo yacunguwe. Turacyanyura mu bibazo bijyanye no kubabazwa kw'imibiri yacu, uburwayi, gusonza, ibintu byose ubona bikubangamiye mu buryo bw'imibereho y'umubiri wawe, nibigaragaza yuko nyine imibiri yacu itaracungurwa. Kandi nta n'umwe ufite urukingo kuri icyo kibazo kugeza impande ivuze tugahindurwa tugasa na Yesu nk'uko ibiri bitubwira. Ubona uvuga ngo ibyaremwe biri mu kuniha natwe tukaniha, abapagani bari kuniha n'abakijijwe bari kuniha, kuko twese imibiri yacu ntabwo iracungurwa kugeza uyu munsi. Ariko icyo abakijijwe barusha abapagani ni uko bari mu kuniha ariko bategereje gucungurwa, bategereje guhishurwa k'umwami wacu Yesu, noneho tugasa nawe tugatakaza imibiri yacu, noneho nawe tugacungurwa mu buryo bwuzuye mu buryo bw'umwuka, byo byamaze gukorwa ku bizeye Yesu, noneho n'imibiri yacu ikazacungurwa igindi icyo gihe twitakaje. N'ibyaremwe icyo gihe nabyo nibwo biziruhutse, nabyo bizaba bicunguwe. Mu yandi magambo, ubu turi mu isi nk'abantu, ibyaremwe byose biri mu isi nk'ibyaremwe nyine, ariko twese turi mu guca mu kibazo cy'uko hataniho gucungurwa kw'imibiri yacu, hataniho kandi kudohokerwa kw'ibyaremwe, kuko nabyo biri mu guca mu bibazo. Ibyaremwe byose biri guca mu bibazo, n'abantu turi guca mu bibazo, kuko gucungurwa kwacu kugeza uyu munsi ni ugucungurwa k'ubugingo dufite, ariko uko imibiri yacu ntako dufite kugeza uyu munsi, kuzaboneka igihe Imana izavuga, tukazamurwa tugatakaza imibiri nyine imeze gutya, tugafata imibiri y'umwuka. Iyo ngiyo rero niho tuzaba tubonye gucungurwa kuzuye. Mwene Data, rero wumva ijambo ry'Imana uyu mwanya, sinzi ibyo uri gucamo. Ushobora kuba urwaye, ushobora kuba urwaye, ushobora gukira, ushobora kuba urwaye budakira, ariko wihangane. Ushobora kuba uri kunyura mu bibazo bitandukanye. Rwose turacyari mu isi, turacyafite guhangana n'ibyo bintu bimeze bityo, ariko dutegereje gucungurwa. Ubwo mu yandi magambo, nubwo bimeze bityo, mureke ubugingo bwacu bucungurwe. Habe hasigaye gusa gucungurwa kw'imibiri yacu nako kuzaba. Kuko niba turi gucamo ubuzima bumeze gutya, twizeye kuzajya mu ijuru tukabayo twaracunguye mu buryo bwuzuye, ntacyo byaba bitwaye twakwihangana ko tuzacungurwa mu buryo bwuzuye. Ariko byaba ari ibyago umuntu abaye mu buzima bumeze gutya bw'umubiri udacunguwe, kandi akazava muri umubiri n'ubundi, noneho ajya guhanwa by'iteka ryose, akajya mu buriri utazima, avuye no muri ubu buzima nanone bukakaye turi gucamo uyu munsi. Mureke rero dushake ijuru, mureke dushake ubugingo, mureke twakire Yesu mu bugingo bwacu, mureke dukomeze dukizwe, kugira ngo nibura hazabe ikibazo cy'imibiri idacunguwe kugeza uyu munsi, ariko noneho iyi mada nivuga tube ducunguwe mu buryo bwuzuye, twigire iwacu mu ijuru. Nicyo mbifuriza mwese abo ijambo ry'Imana. Tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana idushoboze kwihangana. Ibyaremwe byose ngo biri kuniha imintu itavugwa. Buriya ibyaremwe uri kubona, ibyaremwe byose uri kubona, ibi byose bigukikije byose uri kubona, uramutse wumvise agahinda kabyo wakumirwa. Ni uko nyine bitavuga arangaje dushobora kumva, ariko biri kuniha, biri kuniha, bimerewe nabi rwose. Natwe kandi natwe turi kuniha ngo tunihira mu mitima, niko twasomye hano ngo natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana ariko gucungurwa kw'imibiri yacu, kw'imibiri yacu. Ubwo turategereje, ariko dutegereje dufite ibyiringiro by'ubuzima bwiza tugiye kwinjiramo nyuma y'ubu ngubu. Nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Dutegure ubuzima bwa nyuma y'ubu ngubu twakira Yesu mu bugingo bwacu, dukizwa, dukiranuka, dukora umurimo w'Imana, dutegereje ibihe byiza
nabyo bidutegereje nyine ku imbere yacu ni heza turi guca mu bihe bibi turi guca mu bihe ibyaremwe byose biri kuniha nako tukaniha tukaniha mu mitima ariko imbere yacu ni heza mureke turebe imbere yacu ni heza ibyo turi guca mu uyu munsi twihangane kuko tugiye kwinjira mu buzima bwiza cyane bwo gucungurwa ko kw'imibiri yacu n'ubugingo bwacu icyarimwe kandi tukabamo iteka ryose byishimo n'umunezero udashira tugiye gusenga Imana mwene data uhagaze gute imibiri yacu kuko ntabwo iracungurwa ariko ufite icyizere cy'inyuma y'ubuzima ko uzabaho neza ibanga ni ukwakira Yesu mu bugingo bwawe ibanga ni ugukomeza gukiranuka ibanga ni ugukomeza gukora umurimo w'Imana ibanga ni ugutegereza uwo mwami wacu ugiye kuza kandi tukomeza twihanganye kuko agiye kuza mu gihe tutazi mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe ibyaremwe byose natwe ubwacu turi kuniha imineho itavugwa ko turi guca mu buzima bukakaye hano muri iyi si bitewe n'uko imibiri yacu itaracungurwa ariko turagutegereje Yesu ugiye kuza hanyuma n'imibiri yacu igacungurwa kuko ubugingo bwo bwamaze gucungurwa kuko kwizera nk'umwami n'umukiza dutegereje ibihe byiza biri imbere yacu nsabiye bene data bashiki banjye bari kumva ijambo ry'Imana kugira ngo ubahe kwihanganira ubuzima bari gucamo uyu munsi barebe kure bamenye ko imbere yacu ari heza nubwo imbere yacu itacunguwe kugeza uyu munsi ariko izacungurwa umunsi umwe kuko twakwizeye Yesu umwami n'umukiza tugiye kubona ubuzima bwiza bwiza tutigeze kumenya ndakwiza kugira ngo uhe buri wese wakwakiriye mu bugingo bwe gutegereza yihanganye kuzaba mu bihe byiza baduteguriye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si